Meze gute bantu banje, turacyari kuri Kabera series. So guys, rero abanzi nyarwanda nago bari guhemba gutereka indirimbo nziza cyane z'amakorobo n'abarundi. Guys, ni amabara byatari, ni indirimbo nziza cyane zirimo ziratwika kuri platform z'abanzi benshi cyane, kuko ni amakorobo menshi, kuko sinavuga ngo nyarangize kuko n'abanzi benshi bakoranye. Umunsi tuye n'umuhanzi bita Alvin Smith. Alvin Smith muramuzi, yari amaze iminsi mike cyane akoranye indirimbo nziza n'umuhanzi bita Bwiza guturuka muri Kickass Music. Guys, hari nanjye neme. None uno muhanzi atuzanira kandi gakorabo keza cyane ari kumwe n'umuhanzi bita Juno Kizigenza. Nyuma kujya mu gitaramo mu Burundi akahatwika, uno musore yaze yifuza kuko bakorana indirimbo nziza cyane. Ni indirimbo nziza cyane iri coming soon, izasohoka ku munsi weje ku gicamunsi cya mu gitondo. Ni indirimbo izaba irimo iratwika. Guys, ni indirimbo nziza cyane bise Akadaje. Irebe muyitwikire kuko umuhanzi bita Alvin Smith yamaze kuyipiniga kuri YouTube channel yiwe. Ni indirimbo nziza cyane izaba irimo iratwika, walayi nanjye neme. Noneho mureke tubumvishe indirimbo nziza cyane Alvin Smith yakoranye na Bwiza, mube ku nemera twika. Nemerera dutwike baby, sinfi cyo shaka ukime. Na amabara byatari, ni indirimbo nziza cyane y'umuhanzi bita Bwiza na Alvin Smith. Guys, nanjye nemeye byatari. Mureke noneho dutegereze ino ndirimbo nziza cyane bayise Akadaje ku munsi w'ejo, n'izasohoka kuko bamaze kuyipininga kuri YouTube. Bakoze kureba ino video ni kuri Kabera series. Ikintu cyose kiri trend mu Rwanda, amakuru agezweho, update za mbere, challenge za mbere, lyrics za mbere ni kuri Kabera series. So guys, rero ikintu cya mbere, like, comment and share, biba byose birakenewe. Kandi guys, ikindi kintu utibagirwa, remember subscribe kandi sub, utemere buri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series. Challenge za mbere, lyrics za mbere ni kuri Kabera series. So guys, rero ni indirimbo nziza cyane igiye gutwika nyuma ya Juno kujya mu gitaramo mu Burundi agatwika byatari. None tuzanye n'indirimbo nziza cyane bise Akadaje, none umutipe urimo urakora byatari. Turi kumwe, amakuru ni akagaruka kuri Kabera series. Turi kumwe, ciao.